DJ Toxxyk yari yanyweye kandi yanasinze, yagiye kuri Kigali Universe banga ko yinjira kubera babonaga yasinze neza. Ariko no kuri Kigali Universe hano hepfo hari habaye akavuyo, sibyo? Noneho afata imodoka aratwara, agera kuri rond point n'inshuti ye yari aje kureba, barajyana. Ariko inshuti niyo yari yagiye mbere, igeze kuri rond point DJ Toxxyk ayicaho. Ifite indi modoka. Kuko yo yagendaga mu bisanzwe, DJ Toxxyk yari afite umuvuduko ukubye nka kangahe. Ya nshuti ye nayo ihita yongeza iramwomeka. Bageze hajya hepfo kuri Sopetra, kuri péage, hari ibyuma bifunze umuhanda, kuko hepfo kuri péage Ya bindi bakoraga bagura umuhanda. Mbabarire, hepfo kuri Sopetrade ujya mu Kanogo. Bari barimo kuhakorera umuhanda wa bisi. Nibyo. Bakoraga rero Hari nijoro. ibintu bari bashyizemo. Bakoraga nijoro, bigatuma bafungira umuhanda hano kuri péage, kuko nta handi wawufungira. Noneho kubera kwihuta atazi ko binahari, hari ahantu ni heza Wenda kuhatwara pe. yanabyibagiwe. Ushobora no kugendera mu 100 rwose, ni heza. Usibye ya Sophie wepfo. Usibye Sophie, ubwo wenda yo yari ayizi. Ageze ku byuma abibona yabigezeho, akata byihuse. Asa nk'ujya kuri RURA. Akata nk'ujya nyine kumanuka kuri RSSB nawe. Kuri RSSB. Akase agonga bya byuma birinze kamera yo ku muhanda, ziriya zituruna zifata amashusho. Birimo harya hagati y'amano uzamuka. Iriya poto ye ya kamera irinzwe n'ibyuma biyikikije Bashyizeho garde. bikomeye, yego, garde-fou yabyo arayigonga. Arangije, umupolisi wari hakurya ku yindi lane Yaramanukaga, undi ari hakurya. Yego. Undi umupolisi yari ari Kuri mono kuri site lane nyine izamuka, undi ari kwimanuka, harimo intera nini mwa bantu. Hanini cyane aho bari Noneho umupolisi ashatse kuyihunga, iramufata, imutwara metero 300. Amakuru nkesha umwe mu bayobozi ba polisi ntari buvuge amazina, metero 300. Bivuze ngo ntahise yaga nyine kwa kundi bikora zigzag. Kuko inzira ubundi yari kwica kuri nuza kuri RSSB, ukamanuka kuri RURA, ukajya kongera guhura n'uriya muhanda. Ukajya guhura hano kuri RSSB, hasi. Hari hasi. So nuko yishe uwo mupolisi. Noneho uriya musore Ese abavuga ngo bamuseye mu muhanda ngo aramuhagarika Oya, aramugonga? Ni amakuru y'ibanze y'ibinyoma ashobora kuba yaranatanzwe n'iyo nshuti ye, kuko hari audio numvanye Godfather avuga uko ngo byagenze. No, we yagonze yari agiye kugonga ziriya ntuzo, ziriya garde-fou zari zafunze umuhanda, azikatira atunguranye, agonga garde-fou z'izo za kamera, ajya no kugonga umupolisi. Ntabwo yabishakaga. Mu bintu bazamuhana, ntabwo bazamuhana icyaha cyo kwica umupolisi abishaka. Muri make yagonze ziriya garde-fou zirakomeye. Katebura wagera ari aho. Zijugunya imodoka zijugunye ziragenda Ubwo imusanze. nyirazikubitaho ikizuru igahagararaho. Yagonze ikizuru igahagarara. Yaragonze ko ari umuvuduko imodoka Noneho ifite ibyaha rero- birayinaga. Gutwara yanyweye alcohol irenze igipimo. Ubu najya kuri amategeko nkatangira kumva icyo yahanishwa. Kwica umuntu atabishaka. Atabishaka. Ndetse no guhunga ahabereye icyaha. No guhunga. None se aravuze ngo harimo bamusanze ibyaha bitatu. aravuga ngo bamusanze Karongi, yagonze umuntu leta agenda. Yahise ahungira. Umuvugizi wa polisi we niwe wambwiye ko bamufatiye i Karongi. Ariko azi no kugenda. Yaragiye Uvira hasi. Yari agiye kwikubita mu Kivu, akajya kuri Ariko buriya ntiwamurenganya umuntu wishe umuntu mwaba. Ubu ni kwamagana se byagenze bite? Umumotari we yamugonze ari mu muhanda? Oya, uriya we ntabwo yari umupolisi we ntuza wa traffic. Ntabwo yari umupolisi wa traffic, hari no ku muhanda w'ibitaka. Ni umuvuduko mwinshi uriya mumotari yari afite. Okay, ubwo nacyo cyafashaga cyadugende kuri ibi twavuga byo mu Ubwo muhanda. rero hari ababihuza n'amategeko akaze n'uriya mupolisi umushinga, ntekereza ko wari umaze igihe kinini. Ariko Oya, izi ntabwo nsi zamaze bihura, iminsi bivuga ntabwo kuri bihura byo mu kubera muhanda ko uriya cyane. mushinga w'itegeko Umushinga wari umaze igihe. Hanyuma rero Tujya twahoze tuza gusohoka dusesengura turebe icyo ibi bihano bikakaye. Ibi bihano bikakaye ubwabyo ntabwo ari byo bizakemura ikibazo. Aba za HOWO zamaze abantu kubera iki? Kubera amategeko yoroshye? Oya. Kubera abashoferi b'abaswa. Kubera abashoferi badafite experience, Na kubera control. abashoferi banywa ibiyobyabwenge, Na kubera control. abashoferi bataruhuka, N'ibimodoka kubera ibikamyo bidafite bapakira control. bakarenza Imodoka ibipimo control byabyo. ntabwo nakishyiraho. Ziriya modoka ni imodoka zaje mu Rwanda z'amakamyo. Noneho abantu bazijyamo, ufite uruhushya rwo gutwara uratwara. Ariko noneho njye navuze ko uburyo bazitwaye basa nkaho bazitwaye nk'uko basanzwe batwara imodoka zisanzwe, kandi imodoka irapakiye. Nk'ubushize twari turimo kumanuka tujya mu majyepfo, tugeze hariya Rugobagoba, umushoferi yitwaye yaramanutse adepasa mugenzi we mpaka aza ayinyuza mu nzu, anyuza amapine arimo gukora mu byatsi hakurya. None baza umunyamaguru ari kuhagendera aho ngaho. Urumva ubu aba afite influence, aba afite ibintu yanyoye. Yanyoye. Afite ibintu No muri yanyoye. make, ziriya modoka bashatse ubundi imodoka nini, reka ariko reka ntabwo ngiye kujya muri telefone. Imodoka nini ubundi bateganya ko vitesse yakoresheje izamuka ahantu ariyo yagombye kumanukana. Ubwo ni biri technique. Ni ibintu technique. Noneho urarimo kuyimanura, uyimanura vitesse nk'iyi imodoka ikajya mu gacu, kuyigarura. Abdel, ubana n'abaturage, ugera hano hagiye hatandukanye. Abanyarwanda dukunda gusinda, kuko urabona iyo itegeko ryo hari n'irisa nkaho riturinda kunywa inzoga nyine, ubona ko hari ikibazo ibyo byose gihari. Dukunda gusinda, dukunda inzoga, hari inzoga nyinshi zaje mu bantu. Dukunda agasembuye cyane. Twara ubushakashatsi rero rwose nshaka ko tuzakora. Oya, barakoze ubushakashatsi buriya, nuko nyine dufite hariya dufite n'urujya gutera imbere. Gukora rimwe mu myaka 10. Ni uko ubundi bagombye kujya babukora kenshi bakareba, ariko na batiriwe ntabwo bajyana kure. Buriya ikintu cyaduha igipimo cyiza cy'uko consommation ya alcool ingana iwacu, twagombye kubanza kureba ibinyobwa bi local biri mu gihugu. Bralirwa buriya yaduha imibare, na Skol yaduha imibare, abenga za liqueur baduha, noneho n'abakubita izingizi za ntuza, izingizi bazita ngo iki? Mu Rwanda hari uruganda rwenga liqueur? Za suruduwiri. Suruduwiri ni iki? Oya, liqueur Biriya ni ibyuma. Ibyuma ni iki? Ntabwo ari Kiri mu rwego rwa liqueur. Ntabwo ari liqueur. Yaba export tujya tubona Uzi ko abazikora mu bitoki, mu mitobe, muki. Nuza hano, nuza. Wateze amatwi. Ba Nyirangarama. N'ibyuma biyikikije. Bashyizeho garde. Bikomeye, yego, garde-fou yabyo arayigonga, arangije umupolisi wari hakurya ku yindi lane. Yaramanukaga, undi ari hakurya. Yego, undi umupolisi yari ari Kuri mono kuri site lane nyine izamuka, izi undi ari kwimanuka, harimo intera nini mwa bantu. Hanini cyane aho bari aho. Umupolisi ashatse kuyihunga, iramufata, imutwara metero 300. Amakuru nkesha umwe mu bayobozi ba polisi, ntari buvuge amazina, metero 300. Bivuze ngo ntahise nyine kwa kundi bikora zigzag. Kuko inzira ubundi yari kwica kuri nuza kuri RSSB, ukamanuka kuri RURA, ukajya kongera guhura n'uriya muhanda. Kujya guhura hano kuri hasi. Hasi. Hari hasi. So nuko yishe uwo mupolisi, noneho uriya musore. Ese abavuga ngo bamuseye mu muhanda ngo aramuhagarika, Oya, aramugonga? Ni amakuru y'ibanze y'ibinyoma ashobora kuba yaranatanzwe n'iyo nshuti ye, kuko hari audio numvanye Godfather avuga uko ngo byagenze. No, we yagonze, yari agiye kugonga ziriya ntuzo, ziriya garde-fou zari zafunze umuhanda, azikatira atunguranye, agonga garde-fou z'izo za kamera, ajya no kugonga umupolisi. Ntabwo yabishakaga. Mu bintu bazamuhana, ntabwo bazamuhana icyaha cyo kwica umupolisi abishaka. Muri make, yagonze ziriya garde-fou zirakomeye. Katebura wagera ari aho. Zijugunya imodoka zijugunye, ziragenda Ubwo imusanga. nyazikubitaho ikizuru igahagararaho. Yaguze kizuru igahagarara. Yaragonze ko ari umuvuduko imodoka Noneho ifite, ibyaha rero- birayinaka. Gutwara yanyweye alcool irenze igipimo. Ubu najya kuri tegeko nkatangira kumva icyo yahanishwa. Kwica umuntu atabishaka. Atabishaka. Ndetse no guhunga ahabereye icyaha. No guhunga. None se aravuze ngo Ari bamusanze mu byaha bitatu. Aravuga ngo bamusanze Karongi, yagonze umunara ahita agenda. Yahise ahungira. Umuvugizi wa polisi we niwe wambwiye ko bamufatiye i Karongi. Ariko si no kugenda. Yaragiye Uvira hasi. Yagiye kwikubita mu Kivu, akajya kuri Ariko buriya ntiwamurenganya umuntu wishe umuntu mwaba. Ubu uri kwamagana se byagenze bite? Umumotari we yamugonze ari mu muhanda? Oya, uriya we ntabwo yari umupolisi w'intuza wa traffic. Ntabwo yari umupolisi wa traffic, hari no ku muhanda w'ibitaka. Ni umuvuduko mwinshi uriya mumotari yari afite. Okay, ubwo nacyo cyafashaga cyadugendeye kuri twavuga byo mu Ubwo muhanda. rero hari ababihuza n'amategeko akaze n'uriya mupolisi umushinga, ntekereza ko wari umaze igihe kinini. Ariko Oya, izo ntabwo misiri ziramaze bihura, iminsi bivuga ntabwo kuri bihura byo mu kubera muhanda ko uriya cyane. mushinga w'itegeko Umushinga wari umaze igihe. Hanyuma rero Tujya twahoze gusohoka dusesengura turebe icyo ibi bihano bikakaye. Ibi bihano bikakaye ubwabyo ntabwo ari byo bizakemura ikibazo. Aba zahowo zamaze abantu kubera iki? Kubera amategeko yoroshye? Oya. Kubera abashoferi b'abaswa. Kubera abashoferi badafite experience, Na kubera control. abashoferi banywa ibiyobyabwenge, Na kubera control. abashoferi bataruhuka, N'ibimodoka kubera ibikamyo bidafite bapakira control. bakarenza Imodoka ibipimo control byabyo. Ntabwo nakishyiraho. Ziriya modoka ni imodoka zaje mu Rwanda z'amakamyo. Noneho abantu bazijyamo, ufite uruhushya rwo gutwara, uratwara. Ariko noneho njye navuze ko uburyo bazitwaye basa nkaho bazitwaye nk'uko basanzwe batwara imodoka zisanzwe, kandi imodoka irapakiye. Nk'ubushize twari turimo kumanuka tujya mu majyepfo, tugeze hariya Rugobagoba, umushoferi yitwaye yaramanutse. Adepasa mugenzi we mpaka aza ayinyuza mu nzu, anyuza amapine arimo gukora mu byatsi hakurya. None baza umunyamaguru uri kuhagendera aho ngaho. Urumva aba afite influence, aba afite ibintu yanyoye. Yanyoye. Afite ibintu No muri yanyoye. make, ziriya modoka bashatse ubundi imodoka nini, reka ariko reka ntabwo ngiye kujya muri telefone. Imodoka nini ubundi bateganya ko vitesse yakoresheje izamuka ahantu ariyo yagombye kumanukana. Ubwo ni biri technique. Yes, ni ibintu technique. Noneho urarimo kuyimanura, uyimanura vitesse nk'iyi imodoka ikajya mu gacu, kuyigarura ntabwo Ateri ubana n'abaturage, ugera hano hagiye hatandukanye. Abanyarwanda dukunda gusinda, kuko urabona iyo itegeko ryo hari n'irisa nkaho riturinda kunywa inzoga nyine, ubona ko hari ikibazo ibyo byose gihari. Dukunda gusinda, dukunda inzoga, hari inzoga nyinshi zaje mu bantu. Dukunda agasembuye cyane. Twara ubushakashatsi rero rwose nshaka ko tuzakora. Oya, barakoze ubushakashatsi buriya, nuko nyine dufite hariya dufite.